Revolution kimwa. Salama mzee. Ibintu ni amahoro ko. Kiri gute se? Ni fresh kabisa. Ibintu ni umunyenga. Byatari. Yewe hano. Imyaka myinshi. Sha cyane kabisa, ndabona waravuguruye amazu noneho. Ifaranga ni ifaranga. Agafaranga karahari. Waragafashe ko. Rwose. None se sha byifashe ute? Sha ubuzima ni jigi jigi waraye. Ni pole pole. Narabyimbye nk'akabwa gaturi ibagiro shahu. Aho uganiriye nabi men. Hewana kabisa, umva ibintu ni umunyenga dore. Ahangaha ndabona dore inzu yabaye inzu. Bana, intebe n'intebe. Hey, Dubai ni Dubai ni Dubai. Wese ntubibona? Uzatwibuke se sha. Ko twakennye. Ko mwakennye. Dore mwana, bino turabishaka tukabivunikira tukabihingira. None se ji, ubundi ahangaha ntabwo mujya mwakira abashyitsi? Ndanje wa musaza we. Umva se, ariko nawe usigaye warabuzeho, ntukidusura, ntudusuhuza, kora wapi, ibintu byabaye danger. Ahubwo nubwo wakize, ahubwo wagira ngo wongereye ubutindi. Ariko sha ubundi narakize, ubundi nari ndwaye sha. Inzoka zari zikwishe. Murasekeje sha, akabatindi. Aha. Aha ni danger. Byatari. Sha ubwo niyo nzoga ikwishe, uza nzoga ucira amafaranga igura. Uza amafaranga. Ni Ubuse? Umva, Ahubwo- 2000 by'amadolari ji. Inzoga y'1000 mwana niyo uvugira 2000 Tunywa inzoga by'amadolari. zifatika z'abantu b'abakire. Ah, pa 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 pa. Ahubwo isubire. Zino zigezweho, abantu nkamwe mumenyere bwa buyoga bwa make bwa 200 bw'ubuyuki, ntabwo bagakwiye gusoma kuri iki Reka kirahure. ibyo tubireke. Urabona nyine tumaze igihe tutaganira. Nk'abasaza. Ahubwo noneho reka nkwereke ikintu nyamukuru cyangenzaga. Nuko twafata akagendo tukajya kunyenyera agacupa nkagukaraga karawundi ukava kuri izi ngizi wirirwa winywesha. Ariko izi ni iz'abakire, ariko twagenda nta ribi ukanyenyeza kamwe tukigarukira. Ahubwo noneho nyine reka ducomoke hakiri kare, sibyo se? Aha ni ukuvuga na urinde. Ni Josue. Salama shakado. Ni byiza. Urashaka iki? Nari nje gusura Melissa, ni chérie wanjye. Muziranye he? Ni ibiki muziranyeho? Twiganye iyo za Nyamasheke, naramusobanurira. Mwigeze mwigana mwebwe? Twariganye. Agarukiye mu wa kangahe sha? Twarangijanye senior 6. Ngo mukobwa wa icyo gisore urakizi? Yego, ndamuzi. Ariko sha simwe mu ndumbiriza abakobwa sha. Ko yaho yamuze, njyewe naramusobanuriraga n'ubwenge afite, uriya ni njye akenshi wabigizemo uruhare. Mbona usa nk'ibisambo sha. Ahubwo Yego. reka ducomoke hakiri kare tubone isaha dutahiraho, sibyo byiza? Noneho twagenda nta kibazo. Kabisa. Gosha mugume ku rugo neza. Chérie. Yo, umeze gute? Umeze bon? Meze fresh. Ndakubona ariko imitwe utetse irariye. Wangegera integanya he nawe? Nanjye ndategura. Umeze Si neza ukuntu ariko. usigaye umeze. Iki se? Mfite amagambo y'uburaya. Ubanza hari mfite narakurebesheje amaso aya aya. Nayibona. Oya, njye ndareba fresh, nibaze ko kugira ngo nkutoranye mu bandi bakobwa bose n'abakobwa bose baba Niba ufite icyo banshaka. wankundiye. Ufite icyo wankundiye. Cyane, dore ejo bundi nari New York, mwumva? Ngo hehe? New York. Nari nagiye gutembera chérie, nzagutembereze. Ya, ntaribi. Nabikunda cyane. Si chérie, ndumva ariko nta kantu se mwama ngo mare inyota, ko numva nje mu mihanda hanyuma embouteillage. Reka tukwakire nyine, ntaribi. Gira vuba. Kakanigara. Uri umeze neza ariko. Nari meze neza usibye stress z'akazi gusa, nyine tuba dushaka ubuzima. Kugira ngo nzagutuze heza. Ngahe ubwo? Chérie, nshaka kuzagutuza New York. Natembereyo, mbona ukuntu hameze, hameze fresh sana. Ibyo umbwiye hari n'abandi babimbwiye, shaka ikindi umbeshya. Chérie, ndagenda bagasigaye bagutera imitongo. Oya nyine, mbere y'uko uza hari abandi babanje kujya New York, nayo igiyemo se cyanyumva mu nzozi nk'uko bavuga ngo ijoro. Ebe humura, noneho ibyo wumva nk'inzozi njye nzabikugirira impamo. Mva be, hakiya mungu, ntunajya no mu mihango nzakubera Kotex. Ako kantu kweke, ndakubwiye ngo niyo wanapfa nakubera isanduku nakoya. Ntabwo nzatuma upfa, nayo nibagiwe, ntabwo nzatuma upfa. Njyewe buriya ndi umuntu kubera no gusenga kwanjye, buriya mfite kuvugana n'Imana ati: "Chérie wanjye nimba yari gupfa ejo, bamuretse azapfe nko mu mwaka utaha." Ushatse kuvuga ko uzi Imana isa gute se ra? Cyane. Ni umwirabura, ni icyatsi, ni umuzungu, ni Imana isa nkawe, asuku nawe kujya guhitamo. Nyine ndashaka kumbwira ibara ry'Imana. Ni icyatsi, ni Ujya inzobe? wireba? Oya, ntabwo mbasha kwireba kuko n'amaso mfite yo kureba gusa ndakubona ariko sinireba. Okay, wowe ntacyo wagira gutya nawe agafone kawe ukiroreramo urasa Ntabwo ndi kureba, ndi n'Imana. kubona telefone. Ehehe, oya wigira ubwo, wowe rebamo hano neza, urarebamo usa n'Imana. Noneho nta kuntu Imana yajyana umuntu ubasa, noneho njyewe mba naraguhisemo kuko usa nayo. Ha, chérie, erega ibyo mfata nk'inzozi uzabifata nk'impamo. Njye niwe ubizi kuko niwe wayibonye, njye ntayo nzi. Ah, wowe uzayihumura, uzayibona we kumwe na Josuwe. Imana uzayibona. Ni gute uri kubundi utayibonye uri kumwe nanjye? Nta maso mfite yabasha kureba ibyo bintu rero. Sebe, ibyo tubireke. Ubuzima se bwari bumeze ute? Nari meze neza. Umva, nshaka kuzakujyana ku mazi, noneho tukajya twoga kamasamake. Ibyo ngibyo Igisenyi urahazi? Tubireke n'ubundi ni ububeshyi bwawe. Ahubwo mbwira, ziriya renge wakubise papa byaje gute? Olivier Njye ntabwo wawe niyumvisha rero. ukuntu umutetse utwe ngo twariganye. Ni ukumuraramisha akavuga ati kweli. Ese ubundi barambona akabona Ariko hasi sinzi impamvu tutakwigana. Ugize Imana kuba yari afite inshuti yaje kumusura, ubundi agira amahane ari kukubaza na boxer wambaye ukuntu isa. Akiya Mungu. Really? Gusa abagenzurikira mu rugo umusaza aranakoze, ndareba hameze neza iwanyu. Noneho umunsi njye waje iwacu, banza kugira ngo ugere iwacu banza kuzamuka ujya mu mataje. Noneho uzabanza uzampeka cyazakira ku Dufite icyo bita ascenseur. Ascenseur. Nawe biragusekeje mbere ko mbiseka. Oya, nta kibazo, ikibi ni uko warakara. Uyumva gutyo gusa mu majwi gusa no Ni no muri ascenseur. mateleviziyo, rero nizo zikongoza. Chérie, wowe nugera iwacu Ascenseur. usemera. Nta telefone mu mbone hano. Ntabwo mbizi papa, se wari uyifite? Harimo hano. Reba neza, ntayo ngize mbona njyewe. Seji, kuri gutinda wowe akaje tugacomoka kinywa. Muzehe, mbuze ya telefone. Urayibuze? Iyi mbipira numva ahantu iri. Reka tugerageze twumve sosiyete isi yari iri mu ntebe. Bipa numve. Jesus is Lord. Uhagurutse sha. Jesus is Lord. Ongera, ongera sha muzehe, ongera. Ongera, ongera. Beni afite telefone? Ya, nta telefone mfite. Reba hano. Yesu. Ibintu byawe bisigaye bivibura sha. Nje nta telefone mfite. Ubu se hari telefone undebana do? Njye ntabwo niba, hakiya Mungu, ntabwo niba, ntabwo niba. Reka, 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 reka. Bamuzana n'ubundi mushyitsi n'uwanjye. Ntabwo njye niba. Umuntu ntimwizera nkawe uransibije. Itonde, itonde. Kuri na Itonde. Oya, Usubira inyuma. nahise Usubira inyuma, usubira inyuma. Umva, subira inyuma. Subira inyuma. Ntabwo nibaye. Umva we gasiha. Nyangaragata. Umva muzehe. Reka nkwereke ukuntu tubigenza. Tugende noneho tubikemurire hanze. Wewe nyangaragata, witonze utamonga. Ntabwo nibyo, nyamara murandenga. Oh my God. Rero reka nkwereke. Tekinike, tekinike. Reka nkwereke. Ntabwo njye nibyo. Cyatagisimbuka igipangu tukirekuye. Amaboko hasi shaka. Kore hasi. Kase. Amaboko yose. Kari yes, fata hasi ariko sha. Fata hasi sha. Fata akaguru kamwe hano. Twagisha. Yagisha. Yagiye. Do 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 do. Singiyi. Ntabwo ari. Icara hasi. Si wowe mpora nkubwira ngo ntukazane ibisambo mu rugo? Ntukamuzane. Twigendere. Bikabimenye nyine. Twigendere tujye ku nyenyeri.